ariko muri no mitsi ndimo kubisengera pe kuko birimo kunera ubwoba ukumva utazabona umuntu ugukunda yego ukamubwira nk'ubuzima waciyemo inzira y'umusaraba waciyemo aho kugira ngo akumve nkavuga ati oya nasanze narayobye yewe mavuga ati semana ubu nzabona umugabo mbwira ngo usamu uraba madamu wanjye ukumva nyine ubuzima urimo ukumva birarenze yego nukuri depression no kurira cyahari no njya ndimo no kuyisengera kugira ngo ikire yego kuki wibaza kutazabona umugabo umukunda nta impamvu iyi vision turimo nukuri kw'Imana yego niyo mbyibutse mvuga ngo mana warakoze yego na hantu ujya gutanga amafaranga aho kugira ngo baguhe ubuzima yego bakakwica yego aho kugira ngo bagukize indwara igabanyuke nshuti yanjye ikiyongera depression urakoze cyane ako kantu iracyaza ewe nukuri ejo bundi byambayeho namaze gusenga bisanzwe numva umutima uri kurira yego ariko amarira ya hano ndayabura yo gutemba yego numva umutima uri kurira amarira arimo gushokera mu nda batise mana byagenze gute mama namugira ati nabonye umuntu unyishyurira abarambwiye ngo se ngo umwana wa ngo uzabishobora ngo ni imyaka yawe ndambwira ati namwuga najya kwiga nazi gusoma no kwandika ndambwira ati ngaho ugerageze yego ni ukuri ko Imana natakubeshya nahereye kuri i kuri i mera nk'umwana wo hasi ugiye gutangira amatrainer yego wa wundi ubuzi kudidimanga ukamwigisha kuvuga neza ngo papa atavuga ngo data yego naho natangiriye zaburi nshya yes bakunze zaburi nshya turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe murasuzwa na president Ntaganzwa nshimiye Imana cyane ko iduhaye uyu mwanya kugira ngo tuganire munyemerere dutangire twakira mushiki wacu aradusuhuza atwibwire hanyuma tuganire mu izina rya Yesu murakoze cyane nitwa Ingabire Gisela ndi umwana w'umukobwa w'imyaka 23 umukobwa ushima Imana yego Gisela tugwaye ikaze kuri zaburi nshya murakoze cyane reka nkwemerere rero utangize isengesho hanyuma dufate umwanya tuganire murakoze ni karibu data turagushimye turaguhimbaje turagushimye kuri umukunzi mwiza turagushimye ko duhumeye ku mwuka w'abazima suko turi beza kurusha ba bandi bageze akikerwa ahubwo n'ubuntu bwawe ndetse n'imbabazi zawe mwami tujye gutangira kino kiganiro abagikurikirana babohorwe mwami bahemburwe kukuri Imana nziza isoko y'ibyiza yinjire mu mutima wabo turakwinginze rero kugira ngo utangirane natwe uze gusozanya natwe urakoze urakarama ni mu izina ryawe Yesu amen amen Gisele rero buratubwiye ngo ndumva nifuza kuganiriza abantu inkuru y'ubuzima bwanjye ahari hari abo yazafasha ndagira ngo ngwikaze rero utuganirize urakoze cyane ubuzima bwanjye ni burebure uko nakuze naba namubye umu mama mfite ariko w'umupapa hari ariko w'umupapa mama we yarapfuye cyangwa yego oh sorry mama yari yarapfuye yansize ndi muto yego na nubwo muzi no kumubona ku mafoto yego nakuze mu buryo butari bwiza budashimishije pe nakuze umubyeyi undera atazi gusoma no kwandika atansobanura ngo mu ishuri bizi iki
dovari bimeze bite ariko Kristo agenda nkuza ndagira ngo mbwire abantu badukurikiranye yuko aho waburi uri hose Kristo arazura arazura mu buryo ubwo ari bwo bwose yego niyo waba ufite agahinda kangana gute ubona ko itakwitayeho n'ukuri kw'Imana pe ibikwitayeho nango igitererana abayo sinzi umuntu avuze ngo ni se ngo w'impfubyi akaba ngo na se w'abapfakazi n'ukuri pe narabibonye ndi umugabo wo guhamya yuko Kristo agira neza yaranzahuye angira umukobwa muri famiye bavuga ngo kiriya kizagera kuki ariko nshima Imana mu mutima yuko aka kanya nkubwije ukuri imva yanjye sinzi mba naribagiranye mu buryo butunguye ariko Imana iravuga tugomba kubaho iravuga ngomba kubaho inkura mu ivata nkura abanzi batabishaka na n'ubu ngubu iby'agaciro kuba mfite umuntu witwa Kristo muri njyewe kuba yaramaye agakiza yewe muntu udukurikiranye utarakira uyu mwami n'umukiza umwakire kuko n'umugabo ugenda ukaririra ukumva urahembutse umwana w'umuntu wamuririra nagira icyo agufasha akagufashije akakwandarika akakubwira ati ngenda gufasha ukagenda umvuga ibi n'ibi ariko n'umugabo utajya wandarika njya nkunda kuvuga ngo mwise ngo ni umugabo mwise ngo ni Imana sigaye mwita ngo ni umukunzi wanjye kundutira abandi bakunzi bose wa wundi ugenda akagubwira ijambo ry'ihumure wabuze epfo na ruguru ni ukuri abadukurikiranye waba uri impfubyi waba uri umupfakazi waba ufite buri kimwe cyose ariko ubuzima burimo Kristo ni ubuzima bwiza udashobora kumva ku buryo aho ugeze bindi bikunaniye ikubwira ngo ndaje urakoze rero usanze mama ntawe uhari yari yitabye Imana papa arahari ubuzima bwaje kugenda gute rero ubuzima bwaje gukomera ariko mana we ubuzima bwaje gukomera ku buryo aho ugera ugahamagara umubyeyi akakubwira ngo nango nigeze nkubyara akakubwira ngo genda ku gituro cya mama wawe umubwire wamuteye inda njyewe papa wanjye ariho ariko ni wa muntu utasaba umwenda mo imbere ngo awuguye nango wamusaba igihumbi ngo akiguye njye guciciriza amashuri nicaje umubyeyi wanjye ndamubwira ati ngo si wihuse nagira ngo uhere hasi n'ubuzima bukomeye ariko umubyeyi burya ajya umubyeyi iyo akwishimiye cyangwa iyo yishimiye uwo yateye inda biba byiza ariko njyewe muri fiancée ya mama na papa bari barimo guteretana batarakora ubukwe abamuteye inda undi afite umugore wundi noneho baranagiye no mu murenge undi atabizi mama wanjye atabizi donc papa wawe yakundanaga na mama wawe ariko papa wawe afite undi muntu bapanga kubana noneho mama arabimenya yicaza umukecuru amubwira ati se wamujyana mu rukiko undi aramubwira ngo icara hasi uwo mwana nzamukurerera naravutse bajya bambwira ngo yapfuye kuri Bonane perezida w'u Rwanda ari kuvuga umwaka noneho yumva ibintu bisakuza abwira umukecuru mu Rwanda aramubwira ati si uwo ninde ati ni perezida uri kwita umwaka ati okay ati noneho ati ndumva ubuzima burimo kugenda nabi atuzanderera umwana iryo ni ryo jambo yamubwiye rya nyuma na nyuma ubwo yishwe n'iki yishwe n'umwijima yego papa wawe amaze gutera inda mama wawe yahise
amureka cyangwa ya bo amenye ko yarwaye ibyo bintu yahise amureka yarwaye mwijima yego yahise amureka ku buryo no ku rupfu rwiwe bajya no kumushyingura taje yego baramuhamagaye ati runaka yapfuye ngo napfe ngo nubundi ngo nabandi barimo kuvuka yego we rero nuko bimeze ariko nukuri pe ndashima imana ndashima imana nango mbanyiriho pe nango mbanyiriho ariko ubu ngubu ndashima imana uko biri kose yego turakomeje rero uravutse ubuzima bwaje gukomeza gute ndajya ngo tubujyane ku murongo kugeza uyu munsi ubuzima bwaje gukomeza kugenda neza umubyeyi undera akora uko ashoboye kose arandera anyishyurira amashuri ama ibyo kurya nta kintu yanyimye yego naho ngaho byagiriye mu mwaka wa gatanu primaire naho ngo uburwayi bwaje gutangirira yego aramvuza wafashwe ute rero warwaye iki narwaye indwara yo kwibagirwa kubyo nagendaga no mu nzira utambaye hafi ni kubitaga hasi nagiraga isereri imbi yego yego ariko tujya kwa muganga tubaramvura biranga ahita afata umwanzuro wo kuvuga ngo tugomba kujya gusenga ndagomba kujya kujyana gusenga tukakira umwana ngo ni nyogokuru wawe yego ni nyogokuru ubyara mama nkuko yari yarabisezeranyije mama wawe yuko azakurira yego ingo yari ayigamye ninjoro ngo yumva ngo ijwi ngo riramubwiye ngo wajyanye ngo uwo mwana ngo gusenga ngo ko ariho azakirira yaranjyanye tugenda kuri uwo mukozi w'imana kuko yitwa Pastor Claude turagenda baransengera ikagenda bikira pole pole kugeza na n'ubu narakize meze neza yego uko kwibagirwa byabaga bimeze gute muri class uko kwibagirwa mu ishuri mwarimu yandikaga ikintu aho kugira ngo nyifate cyangwa mwakore ikizamini ni ukuri kw'imana na buri kintu nsubiza ku rupapuro n'izina rikananira kuryandika kugeza aho bagiye babansimbutsa kugira ngo ngere mu mwaka wa gatanu yego ariko byari bigoye byari bigoye umubyeyi atazi gusoma atazi kwandika akavuga ati se ninde uzansobanurira nta muvandimwe ngira navutse ndi umwe akavuga ati se ninde najya kubwira mwabyimenyera nyine ahubwo mwegera wa munyeshuri twigana nzi yuko ari umuhanga mu ishuri ibyo ansobanuriye kumva biciye hano bihinguke arabiragiye ntazi ukuntu bigiye ndicaza umukecuru ndamubwira ati rero mu ishuri ntango bigenda aho kugira ngo utange amafaranga y'ubusa nkuzanira amanota ya nyuma mu ishuri agahinda karakwishe nanjye karanyishe waretse ukanjyana gusenga basi wazabona bimeze neza nkaziga umwuga basi ukazambeshaho yanjyanye muri uko gusenga ngenda nyira nakira umwami n'umukiza yego nuko byagenze ubwo wavuye mu ishuri ufite imyaka ingahe navuye mu ishuri mfite imyaka cumi n'itanu ugeze mu wa kangahe nari ngeze mu wa gatanu mu wa gatanu primaire ni nabwo warwaye iyo ndwara yo kwibagirwa yego urumva narwaye depression yo kubura umubyeyi yego noneho ndwara depression yo kumva umubyeyi mfite w'umugabo atarimo kunyitaho noneho mpita mvuga ngo bose narababuze
icya mbere nangazaho nuye icya kabiri ameruka nduruhinja icya gatatu kugeza na nubu na nubwo azi nimba uba wariye cyangwa warwaye nabyabazi ariko ndashima Imana yuko ya mbere abo babyeyi aho batari yarahambereye Imana ishimwe cyane hanyuma ugiye mu myuga kubera ko wageze uburwayi bwo kwibagirwa simbizi niba mwarivugije mu Kinyarwanda cyangwa se mwarivuje bisanzwe ahubwo icyo nashaka kumenya cyangwa se nabazaga nashaka kubaza ese uburwayi kwa muganga bakubwiye ko bwatewe n'iki uburwayi bwatewe ubundi uburwayi bwanjye nango abaganga bavuze ngo bwatewe n'iki n'iki yego oya umubyeyi niwe wavuze ngo runaka ukuntu yangaga mama wawe yego niwe wakuruze ubwo bavuga papa ubwo ni papa cyangwa n'undi muntu oya n'undi muntu waroze mama waroze wowe kuko yangaga mama wawe yego aravuga ati abaganga nibambwira ngo warwaye ngo ibirwara ngo mungumitsi ngo urabona nango ndi bubyemere yego ati njyewe nzaho bipfira kandi nzaho bizanakirira rero twasezeye kwa muganga aravuga ngo umwana wanjye mumureke nzaho nzamuvuriza yego donc mama wayanze kuba kujyana mu bapfumu yego yarabyanze cyane uko bamusabaga ibintu bihenze adafite yego bakana kubwira ngo ugende nguzane ingingo ko yibara rimwe ukagenda ukayihiga ukayibura yarahize arayibura yego donc ati rero kugira ngo ugire ibyo bintu waretse tukajya kuyatanga mu nzu y'Imana niyo napfira mu nzu y'Imana yego rwose wapiwe gutanga amafaranga yego nakiriye mu nzu y'Imana nzukira mu nzu y'Imana Imana ishimwe cyane aho mama yambonaga ndimo kubohoka kavuga ati none harapfuye arapfuye ndajyana umurambo ubwo iyo bagabo bari kugusengera byaga bimeze bite bya bimeze urabona ukuntu umuntu iyo ari muri koma nanga aba yumva yego ikintu cyose akikoreraho nanjye niko nabaga meze ndimo kubohoka yego kwa sibyo bintu zwa muganga ni suburozi ibyo bintu bibaho ijana kuri ndiyo wahuye n'umuntu ufite amavuta yego apana bya bibyo kuvuga ngo ngara gusengera ngo muhi by'agaciro bingana guya njyewe nyimara kumenya umwami n'umukiza navuze ngo mana numbohora nzagukorera ubuzima bwanjye bwose kugeza mpfuye byatwaye igihe kingana gute kugira ngo bagusengere ubukire byatwaye umwaka kuko byabanje kugorana nkazajya ninya yego nkazajya ninya kubohoka numva biteye ubwoba mbona ukuntu abandi barimo kubaka mvuga ati Imana ubu ningerwa ahubwo njye biragenda gute yego ariko ubwoba bwarashize noneho ndabohorwa byanyabyo noneho yego ukurikije uburyo bagusengeye ukurikije uburyo bagiye bakwitaho mu masengesho kugira ngo ubuhoke ubona ubwo burwayi bwo kwibagirwa bwaba ari uburwayi busanzwe cyangwa n'uburwayi buturuka ku mbaraga z'imyuka mibi nanga ari uburwayi busanzwe uburwayi buturuka ku myuka mibi kuko imiryango tuba dukomokamo nango yose ibicijijwe aba barakoreye za nyabingi niba uzi ibintu byitwa ngo abarangi yego njyewe nabikuriyemo oyezo yego niho ababyeyi banjye babyita ngo ni ugusenga njyewe navutse ariho umubyeyi ubyara mama asengera ataramenya umwami n'umukiza yego bwari ubuzima bumeze gute bwari ubuzima bubi nshuti yanjye uri kunyumva ukiri no mu bintu ngo byabarangi ni ubuzima bubi pe ni ukuri kw'Imana none se mwasengaga mute urumva twicaraga ku mukeka akuramo muri kimwe cyumba cy'amasengesho
mukajya ku murongo urabona ukuntu kwishye twajyaga ku murongo tukarimba indirimbo y'igihugu tukajya ku murongo ariko twicaye yego noneho hari ibyo bita ngo umuhereza umuhereza nibyo muri no minsi tusigaye twita ngo umupasiteri yego yego akajya inyuma yanyu hari akantu kameze nk'urunigi njye niko nabyita akagenda akabakoza mu mutwe uko abakojeje mu mutwe rero bamwe na bamwe bakazunguza imitwe bakavuga ngo imyuka mibi ngo ibiri kukuvamo yego ariko kuri njyewe ahubwo nabonaga barimo kukongeramo ibindi ahubwo kugira ngo bagukize bagakongeramo ibindi wowe iyo bagusengeraga n'ibiki bagukoreragaho njyewe uburyo bansengeraga kuko mama yanjyanye mu mfite imyaka ine urumva umwana w'imyaka inabazi mu tuntu dukeya ariko hari ibyitwa ngo ni ugushandarwa yego bakagushandaga hano bagaca akantu hano bagashyiramo imiti yabo ni iby'iki gihe twitwa ngo ni ukubatizwa rero ibyo bintu bakoraga ni nk'aho bakumurikiye imyuka mibi yabo yego ubwo si ibyo bintu umuntu abikorera narize ntiyasanga ahubwo aho hantu ariho bishobora kuba byaraturutse kwibagirwa cyane rwose ndagira ngo ubiduhishurire neza kuko bikimara kuba icyo gihe umubyeyi yari atariho ariko mbana n'umubyeyi umubyara icyo gihe byari bibi pe yego niyo mbyibutse mvuga ngo mana warakoze yego ni ahantu ujya gutanga amafaranga aho kugira ngo baguhe ubuzima yego bakakwica yego aho kugira ngo bagukize indwara igabanyuke nshuti yanjye ikiyongera ikiyongera pe ku buryo utanga amafaranga uko bwije n'uko bukeye yego hanyuma wowe wari maritse gute yuko uburwayi bwawe ariho bwaturutse urumva mukecuru yaricaye aravuga ngo byanga byakunda hatari aho byapfiriye hatari n'aho bigomba gukirira yego ataho byapfiye rero ati ni hariya mu barange ati yo mbimenya kare kose imbe narakujyanyeyo ati nka kujyana mu rusengero yego yewe kugira ngo Pastor Claude agusengere byatwaye igihe kingana gute byatwaye umwaka kugira ngo ibyo bintu bimfemo umwaka wose kweri ndi kubohoka umwaka wose bari kugusengera ngo uhoke cyane rwose hanyuma se nyuma y'uko bagusengiye uyu munsi wa none umuntu arakuvugisha cyangwa se mugahana gahunda ukaza kuyibuka cyangwa n'ubundi karacyarimo akantu ko kwibagirwa ubu umuntu asigayemo gahunda bigakunda kuko mbere ubwo nsubiye inyuma mu mbabarire nta kibazo mbere nkiva mu ishuri ntabwo nageze mu wa gatanu primeri nazi gusoma no kwandika ku buryo n'icyapa kinyobora ngo ni ku murenge wa Kacyiru nakizi uravugisha ukuri ni ukuri kw'imana ese ubwo wageze mu wa gatanu ute wamaga ntiwibagirwe nanjye ubwo nicyo kintu cyanyobeye mama umukecuru yarazaga akavuga ngo mumbabare mu musimbutse ndabona imyaka iri kugenda yewe ati ndabona ariko wa mukuru aho bari kwigana ndabona ari impinja zibyaye ati mumbabare basi mu mugeze mu wa gatanu ati nibimunanira nzarimukuramo yego nawe byatangiye rero noneho ngira imyaka 17 noneho ngira depression yo kuvuga ngo mana gusoma no kwandika nzabigenza gute icyo gihe nari narakira umwami n'umukiza yego nzabigenza gute
mukesha ngamugati subwo anshakiye umwarimo akazageza kunyigisha ngo mwana wa ngamafranga ngo nango nayabona ngo uyu mwarimo ngo urabona ngo no kujya ni danje ngo uyu mwarimo ngo nzayabona harumu mama twarimbanaga muri worship team yego ku Murundi yitwa Nadia yari akiri umukobwa ariko ubu yabaye mu mama ndamwicaza ndamubwira wambabariye ukanyishyurira gusoma no kwandika icyo gihe yari yarakoze ubukwe agenda hanze y'igihugu arambwira ngo urashaka ko mwishyurira iki nkandi ndashaka kunyishyura gusoma no kwandika gusa ngo byonyine ngo arambwira ati ndaza kwicaza umugabo mbimubwire nta kibazo nukuri nango yaje njya mvuga ngo ni Imana yabigiye yego arambwira ati shaka umwana waranje prime secondaire agufashe yego arampfasha ndabimenya ubu nsigaye nsoma mama akavuga ati ni wowe cyangwa n'uwundi muntu twicaranye kuko haraho yageze akavuga ati wowe rwose uyu mwaka nango uzawurangiza kubera ki kubera yabonaga hari ukuntu ubona umuntu depression yarinjiye ku buryo ukayisinda ugasinda nkaho wanyweye inzoga kandi utazi inyweye ariko uwo muntu yaramfashije aranyishyurira yego nukuri Imana inamuhe n'umugisha aranyishyurira atuma njya kuri WhatsApp nk'abandi yego atuma njya kuri Facebook kuri YouTube ariko Imana yabigizemo uruhare yego nashaka kukubaza uyu munsi wa none kugira ngo ugere mu wa gatanu birumvikana cyane yuko no mu myaka yabanje iyo ndwara wari uyifite yego kuko watubwiye ko yagufashe ugeze mu wa gatanu ariko ubwo n'indi myaka wari ufite ubwo burwayi yego kuko mu wa gatanu niho byakaze yego hanyuma abanyeshuri mwiganaga bakabibona gute cyangwa se bakagufata gute abanyeshuri twiganaga ari ukuntu mujya muri recreation saa yine yego noneho kugira ngo njye nyine n'abandi bana nihuze bya bindi nagendaga nkicara nkahariya ku mugunguzi nkarira umwarimu unyigisha ikinyarwanda niwe waje arambwira ese ngo ufite ikihe kibazo ntumwate ikibazo mfite imyango wakinyemurira ngo urashonje se ndambwira ati oya ikibazo mfite ntango wakinyemurira yego ati ni icy'amasomo se ndambwira ati yego ati ni aya masomo utumva ndambwira ati yose ku buryo abana twiganaga barandebaga umwe akagira witwa Frank yagiraga agenda akavuga ati Mana ati nukiza Gisela nzagushima hari aho nyine ugera mu ishuri ukabona abandi bana bari gusabana yego wowe ntusabane ahubwo Satani akakongorera uzagera kuki wowe nta kintu umaze muri famiye yego nawe ukavuga ati koko wa mungane nta kintu umaze ariko byagiye bigenda neza uti byagiye bigenda neza mu wa gatanu icyo gihe uva mu ishuri wari ugeze ku myaka ingahe ku myaka cumi n'itanu yego muri mu wa gatanu primaire yego ubu ngubu ugeze ku myaka 23 yego ni ryari wamenye kwandika no gusoma nabimenye ku myaka 18 yego kandi warize nk'abandi ari kubimenya ku myaka 18 maze imyaka itatu uvuye mu ishuri cyane baba we ku buryo mama namubwiye ati nabonye umuntu unyishyurira abarambwiye ngo se ngo umwana wa ngo uzabishobora ngo ni imyaka yawe ndambwira ati nta mwuga najya kwiga nazi gusoma no kwandika ndambwira ati ngaho ugerageze yego
nukuri ko imana natakubeshye nahereye kuri i kuri i mera nk'umwana wo hasi ugiye gutangira amatrainer yego wa wundi ubuze kudidimanga ukamwigisha kuvuga neza ngo papa atavuga ngo data yego naho natangiriye yewewe imana ishimwe cyane ko yakoresheje Claude kugira ngo bagusengere hanyuma ukire ariko kandi nanone imana yacu ni nziza cyane ibyo utabashije kubona mu ishuri imana ifite ubundi buryo izabigenzamo ubuzima bugakomeza kandi bikagenda neza watubwiye ukomeje ku kintu kitwa depression uyu munsi wa none uracyayigira depression urakoze cyane ako kantu iracyaza ayiwe nukuri ejo bundi byambayeho namaje gusenga bisanzwe aho kugira ngo nyigame numva umutima uri kurira yego ariko amarira ya hano ndayabura yo gutemba yego numva umutima uri kurira amarira arimo gushokera mu nda bati se mana byagenze gute nkibaza nkavuga ati se mana niba narakikije amashuri ejo nzaba umudamu nzaba mama w'abana ese nk'umwana wanjye uzaza kunywesha Shadow Valley nzi gusoma gusa no kwandika yego kandi bakora mu cyongereza mu gifaransa kuko turi mu iterambere kandi irimo kugenda riduga uko bwije n'uko bukeye yego navuga ati se mana ubu nzabona umugabo mbwira ngo uzamu uraba madamu wanjye ukumva nyine ubuzima urimo ukumva birarenze yego nukuri depression ni ukuri iracyahari njya ndimo no kuyisengera kugira ngo ikire yego kuki wibaza ko utazabona umugabo umukunda nta impamvu iyi vision turimo nukuri kw'Imana yego n'amashuri yego na amashuri cyangwa umwuga runaka yego hanyuma se ufite ubwoba ko utazabona umugabo kubera ikera hari abagabo benshi batareba kumenya ku mashuri akareba nyine ku bukijijwe gusaba imana yamukuyoboyeho ego ibyo ngibyo birashoboka ariko muri ino minsi ndimo kubisengera pe kuko birimo kuntera ubwoba ukumva utazabona umuntu ugukunda yego ukamubwira nk'ubuzima waciyemo inzira y'umusaraba waciyemo aho kugira ngo akumve nkavuga ati oya nasanze narayobye nasanze narayobye ejo ndari umuntu wo muri famiye wanyandikiye kuri WhatsApp arambwira ngo uzi ko ngo abana ngo mungana ngo mwatangiriye rimwe bari muri kaminuza barimo kwandika igitabo yego ndamubwira ati yego ndabizi ngo ubwo wowe urabura iki ndamubwira ati se ubuzima naciyemo nabyo uzi ngo aha ngo none ngo n'ubundi ngo kutagira nyoko ngo ubundi ngo ninde ngo wagukurikira yewe wumva akoze noneho hahandi mu gikomere hari igihe imana iba yarakomoye ariko igikomere kitarakira neza ku buryo umuntu ashingamo urushinge icyo gihe yarabimbwiye noneho numva atatamuye umutima bisa nkaho afashe icyuma arawutatamura ndamubwira ati nzabaho uko imana ibishaka ngo ubwo se ngo urumva ngo uzashaka umugabo ngo no muri iyi viziyo irimo kwiruka ndamubwira ati mu ijoro hari imana nzamubona ngo numubona ngo ndakurahiriye ngo izina ry'imana ngo nawe uzabona ngo nabwo numubona ngo ndakurahiriye ngo nta nubwo uzabyara akabivuga ashingiye ku ki akabivuga ashingiye yuko uwo muntu yangaga umubyeyi wanjye ni we watumye urumva umubyeyi wanjye yararwaye iyo ndwara y'umwijima ariko haziramo n'uburozi kwakundi abantu ba kera baba barasabanaga yagiye mu minsi mikuru bamushyiriramo nanga ati na nyoko nanga yageze kuri bino wowe urashaka kubigeraho ukumva
ari gushingira ha handi habi yego se mama wawe birumvikana yapfuye adashatse kuko yibwiraga yuko bakundana rwe bazabana ariko apfa adashatse ariko asiga umwana ari wowe hanyuma satani agakoresha abantu bavuga yuko nawe utazashaka utazabyara rimwe na rimwe satani nawe yakongorora ukumva ibyo bavuga bifite ishingiro uvuze uti ino vision y'abantu bize niy'abantu badafite ibibazo ariko wowe ku ruhande rwawe nawe uti mbona ntazashaka ufite 23 warengeje igihe cyangwa wagejeje igihe cyo kuba wakuba ku rugo ese iyo ugerageje kwegerwa n'umusore cyangwa se ukundanye n'umuhungu bigenda biti cyangwa ntago nta muhungu n'umwe muri akundana urumva hari ikoranabuhanga ryaraje umuntu asigaye ahurira n'undi ku mbuga yego akakubwira ati nyoherereza ifoto yawe akakureba akakwigaho hari na hari uwo twakundanyeho arambwira ngo kugira ngo nkundane nawe yego urabanza ngo uze ngo turyamane yego ndamubwira tumva ndakurahira izina ry'Imana sinabishobora yego arambwira ati urukundo rwanjye rushingiye yuko kugira ngo nkurebe nimba uri muzima ndamubwira ati rero njye nibyo nani byo nanashobora ndamubwira ati nanabikoze nzi yuko nakira umwami n'umukiza yego nzi uko bya bindi nabisize inyuma mwongera nkajya kwivura guta mu byaha yego imana nango yazamijuru yego yo wegereye bamwe nabamwe kuko bose baba bafite imiti bitandukanye n'imitekerezo itandukanye hari ukubwira ati dukomezanye hari ukubwira ati kugira ngo dukomezanye ugomba kumiki yego nanjye nkaguha kino none se ko utubwiye ko ngo umusore wamubwiye yuko ibyaha wakoraga bivuyemo wakiriye umwami Yesu Kristo umwami w'umukiza w'ubugingo bwawe mbere yuko wakira agakiza hari ibyaha wakoraga urumva twaremanywe mu byaha urumva kera hari ahantu nigeze kuba mukecuru ari kure yanjye ngiye kwiga mu wa kabiri yego noneho hari mu cyaro hari ukuntu abantu baba bari mu cyaro baba bafite inka yego umushumba waho ashaka kumfata ku ngufu yego kwa kundi umukobwa abaryamye ndamubwira ati si bishoboka rero hari ukuntu abakobwa twihagararaho ngo n'ubundi nakomye akaruru ndatabaza yego banjyana kwa muganga ndamubwira ati muhumure nta kintu yarwaye nagugeze gufata yego muhumure nta kintu yarwaye kuko kwa muganga bahita bugeraho ati turebe bakagira ubwoba ariko nta kintu yigeze akora n'ukuri nta kintu yigeze akora yafunguye umukandara mpita mvuze induru wari uri hafi yaraje ati komera yego ni uko byarangiye ariko kubera ukuntu byambayeho nyiri mutoya ngira ihungabana yego ku buryo niyo umuntu amamagaye ari umusore nukuri nkubwiza ukuri nitamvuga atareta akubita kuri yanjye ngo ngwino turyamane ku buryo mukecuru yambwiye ati bisengere ati abantu bose ntabwo baba bashaka kuryamana nawe yego disi ni ihungabana wagize kandi abo bana baruzuye mu gihugu bafite iryo hungabana hari ukuntu ugira n'ihungabana ukabura n'umuntu ubibwira yego rikagukuriramo ku buryo washyira yakubita nk'ikintu hasi ugashidukira hejuru umutima ugasa nk'aho ukuvuyemo yego kubera icyo kibazo abo bantu baruzuye baruzuye cyane yego yego yebaba we none se jize karame
nokuvuga ngo kuva wavuka ntabwo uragwa muri cyo cyaha ariko se abasore mwakundanye bose barabikwatse cyane umwe wenyine ari wo ngo mwahure kuri social media urumva kuri iyo depression yarambwiraga ngarankunda ahangaye ati hoya wowe urimo kumbeshya yego wowe uri kumbeshya aho kugira ngo musubize ngo yego ndanjye ndagukunda yego ukabona amarira aratakaye yego ubu ngubu ndizindijijwe n'iki ko nta muntu nkozeho yego ariko nasubize ubwonko inyuma kakantu kakagaruka kakagaruka yego ariho hantu usanga umuntu aje afite gahunda yego akakubwira ati akakwigaho mukavugana bisanzwe nk'inshuti nkamara no kumenyerana akakubwira ati njye naragukunze aho kugira ngo ubyakire yego ya shusho ya kera iragaruka ikakubwira ati se buribagiwe kagati ka depression ikongera ikagaruka yego none kugira ngo uzamwemere no handi uvuga ngo nzakuvugisha aho kugira ngo umusubize ngo yego nanjye ndagukunda yego uhita umbwira ati nzagusubiza icyo gihe ugenda ukabitekerezaho yego ukanasenga n'imana yego ukayibwira ngo mana mbabare ibintu ngiyemo bizamire ni ukuri ko imana atakubeshya ko kantu karacyaza karacyaza ubundi mu masengesho yo kuvuga ngo wakanyishije wa mana we karacyaza ku buryo niyo nsinziriye cyangwa iyo ndi kubona umukobwa utwite ndutaho umwaka umwe cyangwa andutaho mpita mvuga ngo mana nanjye mba narabaye nk'uri rero karacyaza mana we ni ukuri karacyaza ariko biri kugenda bikira kuva watangira kwakira wenda abasore bakurambagiza umaze gukundana n'abasore nka bangahe kuva watangira gukundana umaze gukundana n'abasore nka bangahe ni ukuri natakubeshya ni umwe wenyine tuvanyemo ngo wambwiye ngo ngwino turyamane ni umwe wenyine nabwo ubu na muntu uhari kaniye kukubeshya cyangwa mbeshya abanyarwanda na muntu uhari pe iyo baje se iyo baje kukurambagiza kuko byanga bikunde barakurambagiza wumva bitari kuza utari kubyiyumvamo uwo wumva bimeze bite mba numva igihe kigeze yego ariko kakantu kakagaruka kameze gute kaga depression iryo hungabana rikagaruka ry'iki iryo hungabana rimeze gute ihungabana ryo kuvuga tuyarambeshye ku buryo niyo nicaye mu rugo uwo muntu cyangwa tuvugana kuri WhatsApp nkareba ifoto yiwe yego nkavuga ati si uyu muntu mana abirimo cyangwa nangwa abirimo yego ari kumva nk'ubwiza ukuri muri ino minsi nta muntu mfite uri kundambagiza keretse ndimo gusenga imana ngo keretse imana izanye wa wundi ufite imico ya gikristo hari abo muhura ni ukuri badafite imico ya gikristo yego ukabona nta mico ya gikristo bafite none se ko numvishije abagerageza kukwegera bose wagiye ugirira impungenge ukavuga uti aba bantu bashobora kuba umuntu ashobora kuba atankunda byuzuye uyu muntu ashobora kuba atankunda byuzuye uyu muntu ashobora kuba agambiriye kunkoresha ibyaha bikarangira nyine mudakundanye aho ngaho ntiyashobora kubuzaza umuntu uri muri gahunda y'imana satani akaguterera muri icyo kirere cyangwa se muri iyo shusho bikarangira ageze ku cyo yifuje cyangwa se yashatse kugeraho urumva nyimanya kubimenya ko mfite ako kabazo narabisengeye yego ku buryo
njya nsenga rukuno abakobwa iyo tugeze mu myaka iyo nka 23-24 bituvuga ngo mana uzamo umugabo ukishijwe uzamo umugabo utazambwira ngo ngwini wanje turyamane tuzajye dusohokera ahantu twicare n'imbara ayo mazi tuyanywe dusenge dutahe yego noneho araho nigeze kubiganiriza umukecuru turi kumwe hariya ndambwira ati n'ukuri ko Imana iyo umuntu agerageje kunereta yego hari akantu kanzamo ngo ko kantu ndakazi ngo byorere gusa ngo nkaho nakubyaye ko nangura umwana wanjye narakureze atako kantu nuko gasengera yego nuko bivuze yarambwira atari igihe umuntu yakazi ari mu mugambi w'Imana ugasanga Satani akwiciye amahirwe ku buryo kongera kuyagarura bya gusaba amasengesho y'iminsi 40 kandi uwo muntu ugasanga nawe yagiye ku rundi rwego muri ino minsi ndimo kubisengera ku buryo uwo muntu atazaza ngo bibe ukundi kuntu yego hanyuma uri mutubwira uti rwose ubu ngubu nta muntu mfite undambagiza simbabeshye rwose ntawe mfite ariko mama nyanganiriza akambwira ati ibi bintu uko byagenda kose bifite impamvu yabyo yego none yego utekereza yuko ari iki uzakora cyangwa se ari iki wakora kugira ngo ukwiriye gukora kugira ngo ahagire ikintu Imana ikora ku buzima bwawe ikintu nakora gusenga cyane kuko wabwira umuntu nakumve ariko ubwiye Kristo arakumva mana we nubwo ibyiwe bitinda ariko nango bihera ngo birya ngabarambije ngabarambiwe bataye nuko umwizera ukamwiringira ugakora ibyo ashaka ibindi byose ni inyongera igenda ivubira umugisha yego kimwe cyo wenda numva nifuza kukubwira tuma tugana ku musozo yego numva nifuza kukwizeza neza yuko Imana iyo uyiringiye ibasha gukora ibyo cyane ibyo wibwira n'ibyo utekereza yego kuko yego isi turimo ni y'abantu bize ni y'abantu bafite uburyo ariko mu isi y'umwuka Imana ikora ibitandukanye n'iby'abantu batekereza cyangwa bibwira yego ku buryo rwose udakwiriye gushingira ku buzima urimo uyu munsi wa none ngo utakaze icyizere cy'ejo hazaza wumve ko utazabona umusoro kurambagiza utazabona ubuzima nk'ubwo abandi bafite cyane yuko Imana iradukunda kandi ntagira ubanura ku butoni ibagize umugisha wo kwimenya no kuyizera biguhesha amahirwe yo kuba yo kuba imbere y'abandi yo kuba imbere y'abandi kuko n'Imana igira neza abatayizi uyize noneho byagenda gute birushaho kuba byiza kurutaho hanyuma hari ikintu kimwe numvaga nifuza kukubwira kuri ibyo bintu wambwiye icyambere gutekereza yuko utazabona umusore muzabana bikajya mu mutwe wawe Satani aba yamaze kubikoreramo cyane ugomba kugira icyizere ukavuga uti byange bikunde ngomba kuzubaka urugo nkuba ku rugo rwiza nkuba ku rugo rw'umugisha nkuba ku rugo rushima Imana nkuba ku rugo rufite byose abana banjye bakazigaho njye ntabashije kwiga nkashaka umugabo wize ufite amashuri Imana ibyo bintu ukabyizereramo Imana irabikora yego Imana irabikora cyane kandi rwose ntuzanibuke yuko ibyo bintu byakubayeho ariko iyo umuntu aciye ku ruhande akavuga ati wowe ntuzabaho undi agaca ku ruhande ati ntuzabaho undi agaca ku ruhande ati wapi undi ati wapi nawe ibyo bintu ukabyizera bikajya mu mutwe wawe ukajya nawe ubyatuza akanwa kawe ni ukuri ubamaze guha urwawe Satani bamuhaye irembo ryo kwinjiriramo kandi iyo yinjiye arakora bigakunda imyaka ikaba imyaka hanyuma bikazarangira
wenda udashatse yego ariko wenda ubyaye abana ukiri mu rugo bikazarangira uko byagendekeye umubyeyi wawe ariko nawe bikugendekeye cyane nyamara atari by'Imana igambiriye nayo mpamvu Imana yaguhaye agakiza ku bw'untu bwayo rero kuyizera ukagira ibyiringiro ugahora ufite positive mind yo gutekereza nyine ibintu biri positive cyangwa gutekereza ibintu byiza bigomba kukubaho ibyo ni byizereyemo ukizera Imana ishobora byose irabikora nta kabusa kuko Imana ari urukundo ubwo rero rwose ndagira ngo nkwizeze yuko ibyo abantu bakwatuyeho ibyo nawe ujye witekerezaho atari ko bizaba kubategereza Kristo Imana izakugirira neza kandi bizagenda neza hanyuma mbere yo gusoza sinabura kukubaza nyuma yo kuva mu ishuri ese wigeze utekereza wenda kwiga imyuga cyangwa se gushaka ikindi kintu wakwiyuguramo mu bumenyi kugira ngo wenda ugire bimwe na bimwe umenye cyangwa usobanukirwa kugira ngo ejo hawe hazaza uzagire ibyo ukora yego urakoze cyane nyimara gukikiza amashuri nagiye mu bintu byo kwiga kamera ndigira inyamirambo kumuhuza ndabirangiza certificate yabo ndayifite ariko mbura amahirwe yahantu najya kwa ka stage mbura nandi mahirwe yo kugura igikoresho cyangwa yo kwegera umuntu bisobereyemo ngo abinyigishe noneho neza kurushaho ikindi kintu natigeze ngirirwamo mahirwe nshaka kubwira n'abantu badukurikiranye ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kumenya indimi kandi ku Rwanda turimo indimi ziri hejuru cyane yego njye nicaza umujecu wanjye nkamubwira ati ngize amahirwe nkabona umuntu unyishyura kwiga icyongereza akanyishyurira perime na provisoire uwo muntu mu isengesho rya mbere umuntu azajya amushyiramo ati muri Imana izabikora nuko ngo uko bimeze yego ni ukuvuga ngo ubu ngubu ikintu ufitiye certificate cyangwa se igipapuro kigaragaza gusobanukiwe ni yego nuko ubuze nuko nize gufotora gufotora yego no gufata amashusho cyangwa no gufotora gusa no gufata amashusho yego yego ibyo bintu bwabo ibyo bitunze abantu benshi hano muri Kigali cyane rwose bivuze ko rwose Imana igambiriye kugira neza ishobora kubinyuzamo yego kandi n'ibindi bishobora gukora utarakore utarafashe mu amasomo yabyo nabyo bikaguteza imbere ubwumva ko ejo wawe rero ari heza cyane ku myaka 23 Gisele Imana igiye kumugirira neza amen hanyuma rero ukwiriye gusenga kugira ngo depression nayo igende yego kuko hari ababyeyi batakaje hari abantu batakaje ababyeyi babo abo mama wabo na papa wabo uyu munsi none bameze neza cyane rwose satani atigeze abaherana ku mpfubyi bwabo papa wawe nawe nubwo atagufasha ariko byibura uranamufite uravuga uti byibura ariho buriye no kuba ariho ubwabyo yego ni umugisha rero nagira ngo nkubwire ko ibyakubayeho mu buzima bwawe byose icya mbere cyo nuko atari wowe nyine byabayeho byabaye ku bantu benshi cyane icyo cyo ni icya mbere kandi muri abo benshi byabayeho harimo abitejeje imbere bamera neza icya kabiri nuko wowe wagize umugisha wo kumenya Imana bivuze ngo ubasumbyeho intambwe ikomeye cyane icya gatatu nuko ukiri mutoya ejo hawe hagomba kuba heza twizeye Imana rero ko izakugirira neza reka dusoze rero dushime Imana cyane abanye natwe dushimire cyane Gisele waduhaye umwanya turaza gusoza n'isengesho ariko uraza kuduha nimero zawe kugira ngo umuntu zifuza kukuganiriza kukugira inama kugusubizamo ibyiringiro kukwambika imbaraga kuguhumuriza azabashe kukubona mu buryo bworoshye uduhe nimero zawe hanyuma se dusoza n'isengesho urakoze cyane banze gushimira nawe Imana iguhe umugisha cyane ni ukuri kw'Imana pe ntabwo nagenda ako kantu natakavuze Imana iguhe umugisha utagabanyije hari ukuntu wandikira umuntu akaza gusubiza imyaka n'imyaniko ariko wowe narabonye naragusubije mbona urasubije ndavuga ati bya bintu byakoze Imana ni ukuri pe noneho Imana iguhe umugisha na famiye yawe na madamu wawe nubwo namuzi
ariko ufite umugore w'intwari nubwo uwa udashaka ko abantu babikubwira uri umuntu w'intwari uri ministeri ikomeye cyane ufashije benshi benshi cyane baruhishwe n'imibabaro n'ukuri baruhishwe n'imibabaro hari nk'ukuntu uvuga ati uyu muntu se ni mahamagara waramfata gute ariko wowe naguhamagaye uranyitaba mbwira neza pana kunciyuhura ambwira ati gera hanahanaha umuntu araza aragufata n'ukuri Imana iguha umugisha cyane ibyo wifuza ku Mana byose itagabanyije iguha umugisha guha umugisha w'amabara yose iguha umugisha w'amajya n'amaza uzasaze neza uzirerera abana uzabona abuzukuru uzabona ubuvivi uzabona abakwe uzabona abakazana wowe n'umuryango wawe ibyo utahandi mu mpembero y'umutima nge jizera nango nahareba ariko Kristo we uhareba avubiremo imvura y'umugisha ibigega byawe nibikaburemo amashimwe nibikaburemo amafaranga nibikaburemo amato yo kwakira abaje bakugana Imana iguha umugisha cyane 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 Mana wumve ko nsabiye uyu muntu umugisha mu buryo bwa ari bwo bwose abanzi umuntu agira abanzi ariko Imana izakurinda abanzi iguproteze mu buryo budasanzwe wifuzamo wowe n'umuryango wawe nimero yanjye iri no kuri WhatsApp ni 0784 44 78 63 5 ndasubiramo 0784 44 78 63 5 reka dusenge Mana ibahe umugisha cyane Mana turagushimye turaguhimbaje turagushimye kuri Imana nziza turagushimye kuri Imana y'urukundo turagushimye kuri Imana ishoboye byose ndagushimye rero mugaragu wawe umumera umugisha umugisha w'amajya n'amaza umugisha w'ibiryo n'ibumoso umugisha azamuka amanuka we na famiye yiwe umugisha mu byo akora mu byo atekereza mwami ndakwinginze kugira ngo umurinde murinde umurinze kuko uri Imana nziza kandi yo kwizerwa ni ukuri wakoze yuko twatangiranye nawe tukaba dusozanyije icyubahiro n'icyawe n'abadukurikiye ubaha umugisha wawe ko bafashe umwanya wabo bakatwumva baha umugisha wawe udasanzwe kandi ibyo kwifuzaho byose ubibahe ni mu izina ryawe Yesu